Yeah, mambo vipi? Bifashe bite. Ndacyari B1 Joy B, the creator not imitator. The one and only. Captain Mundege Ntwaye. Ndetse president w'urubyiruko cyane. Yeah. Nyuma ya nakayobe. Yeah. Bitamba tabo filme yiswe ngo Boys Tricks cyangwa se amayeri abahungu bakoresha batama bakobwa cyangwa se cyagiye barimo baravuga bati kara gakobwa ni kiniki ngomba kugatamo amayeri bakoresha abahungu. Uyu munsi ngiye kuyamena nta mikino mfite. Uyu munsi ndayamena nta mikino. Sime mutangurira kantu utazangiye kuyashyira hanze noneho urumva. Yeah. Ati uri nakayobe. Urangurira kantu ngo simbivuge. Reka ruswa ntabwo ndi wirya. Tazano arimo aranyongora. Sika arimo aranyongorera we ngo sinyashyire hanze. Ndayashyira hanze taza. N'ubundi wanze kungurira hakiri kare ntabwo ruswa nayifata. Kuri uno munsi wa none ngiye kuyashyira hanze. Twirirwa ubanabana TikTok byina munda tuza akarimbo nk'aka kagere abakobwa mwese mwirirwa kuri TikTok hari abakobwa batabaseresheho munsi wose ugasanga ari kuri TikTok nta kintu yakoze umunsi wose ugasanga nta kintu akoze ari kuri TikTok. Yeah, urebe atamo filime yiswe ngo ni Boys Tricks ko bayise. Ye mwumva nitwa Joy B yacyari B1 Joy B the creator not imitator umusobanuzi umwe woherezwe n'Uwiteka ndetse umwe rukumbi binoza. Yeah. Yeah. Akarimbo kaba kayo mita batamo nta mikino. Yeah. Ndagukunda sana. Yo. Sikarangiye. Reka mbatemo rero noneho. Sinabwiye ko nta mikino mfite ukagira ngo ndimo ndikinira n'iki n'iki nta mikino ihari. Yeah. Baratwereka abona baduteguriye cyane urebe nabwiye ngo filime y'ino munsi igiye kutwereka iya matrix abasore bakoresha batamo ibyana by'abandi. Ya matrike bakoresha kugira ngo batwangirize abakobwa sha. Uyu munsi nta mikino ngiye kuyashyira hanze noneho bakobwa. Rumva ka tuyitangire neza. DJ bintu abazana sinzi ibyo ari byo. Rumva tuyitangire neza no murebe ukuntu mbatamo. Sinabwiye ko nta mikino Joy B. Nta mikino. Uyu munsi ngiye kubereka ya mabanga ngiye kuyashyira hanze. Kuva kera mbabwira ngo mungure akantu mukabyanga. Ya ni Boys Trick episode 1 ndetse birumvikana yuko tuzakomeza hakurino tutangira kurino baratwerekera abantu bava hamwe ndetse bajya ahandi. Rebe ngiye kureba jamo yanjye impamagaye ngiye kureba jamo yanjye impamagaye hano hirya. Rebe ase mani muretse ngo ubaze ikibazo kimwe umugeni bado unaye buriya mukobwa muracya dating cyase muracyakundana atuva turacyakundana
ariko arimo aragenda azana ibintu byibazo atumva aho ngaho niho barimo baragenda babinogereza babasore n'iki ni gute wambwira ngo n'iki n'iki atwitse man mane kangubaza ikibazo kimwe ubu kugeza amaginga yanga kugeza isaha wambwira yuko utarana mukorora mukobwa n'iki utaramukoraho feeling atumva kugeza isaha rero n'iki ariko si hagato sinzi icyo ushaka kuvuga urashaka gusobanura ikivuga ngo sinda mukoraho nebe nyine ndimo ndakubwira ubu kugeza amaginga yangaya ntimuraryamana ntiharashya umve ikibazo arimo aramubaza atwiza akanya kandi uwasanga uri daye ubu ntabwo harashya n'iki ati mana umva aho ngaho rero tugeze aho ngaho niho inkuru ihita iba ndende urumva ati aka kanya ubwo ndeba hano nanjye byaranshanze kabisa kubera kuriya mukobwa aragoye cyane noneho iyo mubwiye ku bintu bya sexy niho ibintu bihita bigoranira cyane aho ngaho rero niho ngera nkahita numva icyo gukora kirandamye nakibuze atumva ngo rero niho babinogereza urumva baguca inyuma uriya mukobwa buriya n'iki n'iki buriya umwizera ute baguca inyuma shaho urebe atumva naragenjije ibiranga urumva buretse nkubwire neza aho ngaho niho bagucira inyuma ni gute wambwira ngo umukobwa kugeza iyi saha ntimuraryamana ntiharashya ukumva yuko nta bandi harashya umva abahungu be b'ino minsi ukuntu batekereza ibintu ati aho ngaho rero niho babinogereza ubu aka kanya hakagombye kuba harahiye kera urumva atazako ndakwizeraga ubu byagenze bite urumva ati ifite rero tiriki wakoresha kiriya cyana ukagitamo noneho hagashya neza uzi koga abakobwa b'ino minsi ko niyo tabatayemo bakubona nk'idage niko utamubwira ngo kugeza isaha ntabwo uriya mutamu uriya mwana rebe atumva urazi hano hari tiriki rero hano mfite tiriki reka nkufashe kuko nta kuntu wambwira ngo uriya mukobwa n'igihe mumaze mudetinga waba uri aho ngaho rwose utaramutamo hatarashya uzi ko bazagufata nk'idage wadagewe n'iki ngiye gufashe kuko nta kuntu wambwira ngo iki gihe cyose gishize ntabwo uramutamo rebe ntabwo rwose bishoboka bite cyo muri idage kabisa kubera ko inshuti yanjye reka nkwereke wumva uriya mukobwa arakomeye kabisa wowe ntabwo wabyumva atwambuza igiye kugufasha noneho hashye neza urumva abana wowe ugomba kwitwara nk'aho urwaye urumva ubundi ugende wihishe muri gato yawe iminsi itatu yose ubundi ngende kuri uriya mukobwa mubwire yuko urwaye ubundi aze kugusura mubwire ko agomba kuza kugusura naza kugusura making sure yuko cyangwa se umenye yuko umutayemo urumva uhite n'icyo ufata ku nyepera icyo gitekerezo si sawa none urumva icyo gitekerezo nta cyanga si igitekerezo cyiza nk'icyo ngicyo yamugira inama y'ukuntu agomba gutamo icyana filime bayise boyizi tiriki rebe nuko tuyitangiye ni episode 1 ndetse episode 2 nayo muzayibona mwebwe icyo mugomba gukora ni ukujya muri komenti mukavuga muti iriyo filime ugomba kuyidushakira ugatutamo na episode 2 nayo ndimo ndigendera mbanyiguyeho kubera ukuntu mbakunda bashiki banjye ndavanga reka nyibatemo mumenye amatiriki abasore bo muri ino minsi basigaye bakoresha babatamo batazandayamena si we utarimo rangurira akantu ndagufata kunda muri ino minsi urebe baratwereka kuri ino hari abagiye gushyingura uyu nguyu nawe hakuri ino biragaragara nk'aho yakererewe cyane urebe hakuri ino baratwereka we jen wino minsi warahindutse ni gute wacu gutya ukagenda gutya nk'aho utambonye wino minsi urimo urahinduka cyane wumva rwose ntabwo nakubonye
Iyo nza kubona mba nagusuje. Iyo nza kubona mba nagusuje. Ako uri umukobwa nyamaki. Atuva ndi kwiruta ajya kukiriho. Ndetse iyo nza kubera iki ntagusuza ariko. Iyo nza kuba nakubonye nakubona gusuza. Umva tegereza vuba hangaha. Urabugiye mu kiriyo cya cy'umusheri wawe. Buretse gakiri murambira. Uri murambira kuri nde? Nyuma ndakubwira boyfriend wawe. Ubaka kanyu urwo n'ukuno nyamaki. Aka kanyu zinahari. Urebe. Ntabwo ubukunda rwose murabeshyanya. Umva yeye rwose sinzi uwo uri kumbwira. Ntabwo nzi uwo uri kumbwiraho. Ino mitsi yose. Urebe. Umva uri ukambwa. Mwagomye ukundana. Uriya ni boyfriend wawe. Urumva. Mwagomye ukundana. Ambaye ntago ari byiza kabisa. Ntumva ntago nari mbizi kabisa. Iyo mba mbizi nakubona nagiye nkamureba. Namusura boyfriend wanjye bebe wanjye urumva. Ni gute ariko nakagusura bebe wanjye. Atumva uyu munsi rero ntabwo najyayo kuko mfite izindi gahunda. Ariko ejo nzajyayo kabisa. Nzajya kureba bebe wanjye ndebe yarwaye iki. Kiro gisigara kireba. Ariko kiro gikobwa ni cyuki. Urumva. Abasore b'ino minsi. Ni hatari. Urebe batuzana kwa runo ruhande baratwereka inigo ebyiri ndetse ni Gilbert hamwe babonye icyuki akuri muri ukuri cya cya kimbo cyagenda kizunguza amabuno. Mana yakubwiye ubundi uriya mudemu vuba hangange ndaje njye kubutamu ni mudemu bavugaho ku ruhande tinone yamubonye tu harimo aragenda atambuka bari baraterana story urebe akwino yewe bimeze bite urebe muzika tuje we tu azi ko tu urebe kira cyane murakireba muzika nige gisuhuje ntubeshye sige gisuhuje buriya ntago wabibonaga. Urebe mabuzandi arimo araza umukobwa kuramo ishati yawe gira vuba vuba kuramo icyo gisengeri kuramo imyenda urumva mva mabuzandi kunyihutije kuramo imyenda ajya kwicwa n'intuza we urumva vanamo icyo cyenda nkwereke shyiraho akwiriye icyo kigiye kuza ugomba guhita ugitamo urumva wowe ukora akazi fanya akazi urumva ndi hariya noneho urumva ndashaka kumva ijwi ninjiramo hano numva ijwi urumva noneho numva ijwi ntiyumve ubwo sinzi ijwi mubwira iryo ari ryo murabona amakuru muraryumva ati numvizwe umukobwa naba yinjiye hano ugomba kumvizwa ijwi hanze urumva bapanze ngo yirwarishe urumva ngararwaye iminsi itatu yose ako bebe ni gute iminsi itatu yose yashira utaza kundeba umukobwa Patrick bebe warwaye ryari urebe ako bebe ni gute warwara simbimenye bamubwiye ngo mukobwa ninjire ngomba kumva ijwi sinzi ijwi ni irihe ese sheri urwaye indwara iminsi itatu rwose urwaye utaza no kundeba ntabwo ntabwo nari mbizi iyo mba mbizi ntabwo naraje sinari mbizi kurwaye urebe ayiwe iyi ndwara ni hatari kabisa
Babe urankunda cyane ndagukunda nanye ndagukunda none witeguye kunkura buri kimwe rebe cyane witeguye kumbona mfa ati byo nago nabivuze nane ubwo nabivuga nkukunda ariko niteguye gukora buri kimwe rebe ndashaka ko hagira ikintu mfasha rebe ntugire ikibazo rwose waza kumererwa neza rebe ako bebe nicyo kibazo k'umuntu umva uvugishwa amangambure wagiye uri kuvuga amagambo siko wagiye ngo uri kuvuga amagambo yanyuma ugiye gupfa ugiye kubona gutya abona nkugatangiye kumwikoreshwaho rebe kandi ahantu bari urankunda cyane ndagukunda cyane simpora mbikubwira reba wari urwaye reka dukore sexy rero reka nkutemo utanemo rebe umukobwa ukuntu ntabwo iki yako ndimo ndarota iki ni cyo kintu cyonyine nkushakaho bebe urumva iki ndetse nitegwe kuba nakora buri kimwe ku bwawe ubona umuhungu ati nitegwe kuba nakora buri kimwe ku bwawe rebe nanagupfira ati yanamupfira hasi buretse gatoya se wari muravuga ngo urarwaye yego nyine urarwaye ntabwo ubibona se nk'uko ubibona ndarwaye ndetse cyane niko buretse gatoya dushaka kumbwira ko byose byabaga mwari murimo murabyigirisha wari murabyikoresha umva agenda kubwira ko narimo ndabyikoresha ibaze wa mushuti wawe ibi byose mwiraga ngo ubusenguru ni urukundo ibiki ushyira akarwara ntujye kumusura byose mwarabyikoreshwaga james ntabwo nkundaga yego umva ntabwo se kumbonurira nk'akana bimeze bite umuntu ungana nk'abarira nk'akana bivuze ngo urukundo rwose wanyerekaga byari amabeshyo ntiwankundaga umva nkuraho ibyo bitoki ntunankoreho umva ntabwo nari nzi ko rwose umuntu nkunda ntabwo nari nzi ko rwose utankunda ku buryo washaka no kunkura bino bintu ushaka kunkorera urabizi ko nkukunda kandi nkukunda bya nyabyo iki none aka kanya ndarwaye kandi indwara ndwaye ni wowe niwe ndwara yanjye rwose ahangaha ahiye nahita nkira ubu rwose wagira ngo usobanure akantu kamwe kuva kuri a kugeza kuri z ntusobanura rwose n'icyo utumva ni igiki reka dutanemo ubundi indwara yanjye ihita ikira ngo niwe arwaye ntabwo nakizera yuko umusheri wanjye james twari turi kumwe ari we wankura bino ntunyegere urumva ntunyegere ntunkozeho n'ibyo bijabo rebe hewu urumva ni yacu urumva ni yacu none se ninkureka kandi ukakomeza ukarira ubundi ubwikira kuri ni igiki ariko si ubu ntabwo wangirira rwose intuzi impuhwe ukumva rwose ugira impuhwe umuntu ni iki w'umusheri wanjye twakundanye ino myaka yose nzi ko ndimo ndadetiga cyangwa se ndimo ndateretana n'umuntu w'umwizerwa urumva mvanaho izo njaba urebe tazani ndaza gusakuza uvuze urumva ngira uvuga ibyo uvuze ndakumva rwose ndakumva atanu ku atanu ariko si ubu ntabwo wakiraho imiyaga ngo rwose wumve ungira impuhwe yewe ubu rwose imyaka tumaze dukundana ni ingahe tumaze imyaka ingahe dukundana ateye ahubwo njye nakakubaje icyo kibazo icyo kibazo nakakikubajije ngaho gisubize ntabwo wanagisubiza tumaje kudetinga imyaka ibaye ingahe none muri vugisha ngo uraza gusakuza ngaho sisakuza sakuza abantu bakombe hano barahari arambye ibyo mwegeze basi james shyiramo imiyaga ni gute wambwira ngo ushaka kuntamo azi ko nkiri insugi ni yacu
yeah, yiswe Boys Tricks cyangwa se amayiri y'abasore cyagiye baba bashaka gutamo ibyana rewe na tuyisubikiye ndetse babwira ngo niyo mwayikunze mubanze mukande subscribe bwa mbere aho kuri iyo channel ubundi munatere comment muvuga ati iyi filime muyidushakira ikomeza ndayibashakira turayibatamo urumva yakumuna ntabemera abashiki banjye we